Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo uyu munsi rero tuganire ijambo ry'Imana tuza no gusengeramo, ariko ntabwo nshaka ko riba uburyo bumeze nko kukubwiriza, ahubwo nagira ngo wowe nge nawe tuganire ibintu bimwe na bimwe abantu badashaka no kuvugaho, ariko bishobora kuza kudufasha kuvanamo igisubizo kandi kirambye. Mbere yuko tuza kuganira, reka dusenga Imana kugira ngo tuze kubona uko tuganira. Mwami Yesu, turagushimiye kandi turaguhimbaje, tuguhimbarije kugira neza, uri mwiza, urera kandi urakiranuka, uri Imana y'amahoro, uri Imana ikiranuka, uri hejuru ya byose. Sengeye uyu mwanya ijambo ryawe ndetse n'iki kiganiro tugiye kugirana n'abakunzi bawe Kristo, abantu bose bazacyumva bazabohoke, abantu bose bazacyumva bazatera imbere, abantu bose bazacyumva bazatera intambwe, abantu bose bazacyumva bazumvuke mu buryo bw'umwuka. Imana izabazamura, izabakomeza, bazahishurirwe, bazasobanukirwe, kandi turasenze kugira ngo ubane nawe, twe ubuntu bwawe bwinshi budutwikire mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, cyangwa se tugiye kuganira ariko dushingiye ku ijambo ry'Imana iboneka hano muri Amos, ibice byaho ni 9, umurongo waho ni wa 11 wonyine, cyangwa se tugere no kwa 13. Aravuga ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nica ibyuho byaryo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera, kugira ngo basuzugure abo muri Edomu basigaye n'abo mu mahanga yose yitirirwa izina ryanjye. Ni Uwiteka ubikora avuga. Dore iminsi izaza, ni Uwiteka avuga, umuhinzi azakurikirana n'umusaruzi, n'umwenzi w'inzabibu azakurikirana n'ubiba imbuto, kandi imisozi izatobokamo vino iryoshye, n'udusozi twose tuzayenga, niko Uwiteka avuga. Amen. Ni ijambo rimwe ngira ngo turebereho, yitwa kwegura ihema. Iri hema ndagira ngo mbanze nkubwire ngo intego dufite ni intego ivuga ngo kenyera Uwiteka yegura ihema ryawe. Kenyera, wowe kenyera yegura ihema. Ariko ntabwo nshaka kugira ngo nkujyane hirya, ahubwo ndashaka kugira ngo nkubwire aya magambo atatu utajya gumenya. Icya mbere, haravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye. Nshuti y'umusaraba, ufite ihema ryaguye, uri no guhamagara Imana ngo iryegure. Ariko hari n'ikindi kintu gikomeye, ihema kweguka rishobora kweguka. Reka mpere no muri gihe turimo kivuga butumwa, iyo urebye usanga ihema ryaraguye, iyo urebye usanga uvuga butumwa karite yabwo, cyangwa se karite yivuga butumwa murongo, usanga byagiye ahantu hakomeye, byabaye ikibazo gikomeye, aho duhura n'ibibazo, intambara, naho abantu bavuga ngo barasenga, umwe abarwanya undi, undahiga undi, undagambanira undi, undahemukira undi, undacira undi igicu. Ariko ijambo ryavuze ngo uwo munsi nzegura ihema. Ndashima Imana ifite umunsi wo kwegura, ndashima Imana ifite umugambi wo kwegura. Iri kuvuga ngo uwo munsi nzegura ihema ryaguye. Hano rero harimo ikibazo nashaka kugira ngo wibaze. Ihema ryegutse, ariko hari ikindi kintu gikomeye, hari icyo bita ibyuho. Ngo nzegura ihema ryaguye. Uzi ko hari igihe Imana yegura ihema, ariko ibyuho bigatuma imiyaga yose ikugeraho. Uzi ko Imana ishobora kwegura ihema, ariko icyuho ufite muri wowe kigatuma n'ubundi nta shimwe ugira. Ndagira ngo mbere yuko nza kugira ikindi kintu nkubwira, ubanze ukurure ikintu bita ibyuho biri muri wowe.
nibwo uraza kumfasha tukinjira mu mwanya wo gusenga, nibwo uraza kumfasha tukinjira mu cyifuzo cyo gusenga ngewe nawe dufite intego nziza yo gusenga, kuko ihema ryo Imana niyo iri buryegure kuko ni nyir'ubutware. Yamaze kuvuga ngo uwo munsi nzegura ihema. Uwo munsi ushobora kuba none cyangwa ejo. Kandi muri Luka 1:45 aravuga ngo hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana ibyo bizasohora. Ni ijambo rivuze ngo hejuru yo kumva ubu butumwa usabwa kwizera. Imana iragusaba kongera kwizera. Imana ishimwe. Uwo munsi nzegura ihema. Birashoboka ko umunsi wo kwegura ihema ryawe ari uyu munsi. Amina. Imana ishimwe. Birashoboka ko umunsi wo kuryegura ari ejo mu gitondo. Yego, tubanze tunarebe kuri iri hema. Tube turetse kureba ku ihema iwacu, ahubwo turebe ku ihema ryitwa umurimo w'Imana. Imana yaguhamagariye, Imana yagusigiye, Imana yagushinze. Ubundi ubona ihema ryawe cyangwa si ihema washinzwe, ihema uhagaze iruhande, ihema urimo, ubona ridafite ikibazo? Ubona ridafite ikibazo? Iryo hema ubarizwamo nta kibazo rifite. Iryo hema ubarurirwamo, iryo hema riguhiga buro ryera, nta kibazo rifite. Imana iri kwivugira ngo ngiye kuza kwegura ihema. Imana ishimwe. Enimasi code binifa. Iri kuvuga ngo ngiye kuza kwegura ihema. Ihema ryo iri buryegure rwose. Ariko dobe sanse fande eneweri, hari ijambo rikomeye ugomba kwitondera. Ihema ryawe rirafunze. Abantu benshi bari kugendera mu bintu, insengero zirafunze, yego, ariko se reka nkwemerere, iryo ryari ihema ariko rigiye kwegurwa. Niryegurwa se nta kibazo rifite. Iryo hema ubanza uritekereze neza, urebe ikibazo, urebe niba nta kindi kibazo rifite cyakongera kurihungabanya, kuko kweguka ni kimwe no kugira ngo rihagarare ni ikindi, kuba rihagaze ni kimwe no kugira ngo ritagira ibibazo ni ikindi. Hanyuma uze kumfasha twinjire mu mwanya wo gusenga, kandi ntituze gusenga mu buryo bworoheje, dusenge mu buryo rusange. Icyambere, dusenge nk'abantu b'Imana, tubwira Imana ngo turashaka ko ihema ryari ryaguye uryegura Mana. Hanyuma tubwire Imana ngo icyatumaga rihirima ugikureho ukirandurane n'imizi yacyo. Imana ishimwe. Icyatumaga rinyeganyega, icyatumaga rijegera, icyari cyararihungabanyije, umuyaga warihirikaga, utasinimande kosiri biri wedra imefo pekasia. Ndagira ngo tuganire. Ufite ihema, ariko rifite ikibazo. Kandi reka nkubwire, icyo kibazo nawe ugomba kukigiramo uruhare. Hari uruhare rw'Imana, ariko hari n'uruhare rwawe nshuti yanjye. Hari uruhare rwawe. Uruhare rwawe rwa mbere ni ubushake, kabiri ni ingamba, gatatu ni ukubikora. Kwari ingamba umuntu avuga akazishyira mu bikorwa bitinze. Hari n'izo umuntu yandika mu bitabo zikaguma mu myanzuro y'inama, zikaguma muri minati, mu byemezo byafashwe, ariko mu by'ukuri zitigeze zikoreshwa. Ndagira ngo rero nufata ingamba kuri iyi nshuro unazikoreshe. Nufata ingamba unazikoreshe, uzikoreshe. Kuko reka nkubwire ko iri jambo ntabwo ari ubwa mbere uryumvishije, ariko Imana irimpaye ari rishya. Uryumve cyane, uryumve ni rishya, n'ubuhanuzi bwawe. Ni ijambo rikomeye kandi rikubwira ngo Uwiteka Nyirijuru aje kwegura ihema. Uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye. Uwo munsi nzegura ihema, ngewe nitwa Pasiteri Moise. Uwo munsi nzegura ihema rya Moise. Uwo munsi Imana irashaka kwegura ihema ryawe, nawe ushyiremo izina ryawe rirakwirwamo. Uwo munsi nzegura ihema, uwo munsi nzegura, uwo munsi Imana iri kumbwira ngo wowe menya ko Uwiteka afite imbaraga zo kwegura iryo hema, afite imbaraga zo kwegura ihema ryawe, afite imbaraga zo kwegura, zo kongera kuzura, zo kongera guhembera, zo kongera kubaka, zo kongera gushyira mu murongo, zo kongera guhagurutsa. Albert Goria Sansonemande Kote ya Bine Afonema afite imbaraga, ariko hari uruhare rwawe.
uruhare rwawe rutaziguye rurakenewe nshuti y'umusaraba. Uruhare rwawe rutaziguye rurakenewe muri uwo mwanya wo kwegura ihema. Si Uwiteka yegura ihema, araryegura se? Wagize ubwo bushake? Muri iki gihe cya none abantu barimo bagenda bakwepa Imana. Arashaka ko Imana ivuga, arashaka ko Imana ikora, ariko we ntashaka guhagararaho Imana imushaka. Reka nkubwire, yaravuze ngo nkunda abantu bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Tasi de zone shandema. Imana irashaka ngo uyishakane umwete. Dodere iberi yavaye solanginima. Imana igufiteho umugambi ekofekanse, kuko amaboko y'Imana akora, amaboko y'Imana arema, amaboko y'Imana ahindura arahari, kandi Imana irabishoboye. Imana iravuze ngo uwo munsi nzegura ihema. Nimpagera nzegura ihema. Nimpagera sinzarisigara ikiryamye hasi. Ndagira ngo nkubwire amagambo atatu. Irya mbere, tumira Imana izi. Shaka ibihe bitumira Imana. Injira mu bihe bitumira Imana. Reka nkubwire, turi no mu mpera z'umwaka. Mbanze mbwira abantu bose aho uri unanyumve. Iki gihe ni igihe gikomeye, ni igihe kigoye. Mu mpera z'umwaka haba impanuka nyinshi, haba impfu nyinshi, Satani aba yiba abantu. Ariko nagira ngo nkubwire ngo mu gusenga kwawe no mu kwinginga kwawe ubwire Imana ngo mubo uhagararaho, nanjye umpagarareho. Iryo hema ryawe ry'ubuzima Imana irihagarareho. Iryo hema ry'urubyaro rwawe beka sifoleba deboni yanatai dista konde menikobi abasene fo shene masene. Imana irihagarareho. Iryo hema ry'urugo rwawe dayimoni washaka kugira ngo rurangirane n'uyu mwaka, rurangire izimanganye kure mu nzira. Imana iguhagarareho. Imana iguhagarareho. Imana iguhagarareho. Ndagira ngo nkubwire ngo iryo hema ryawe rihagarareho. Banzuremo ibihe bihamagara Imana iwawe. Rema ibihe muri wowe. Rema ibihe byirukana abadayimoni. Rema ibihe etaforas. Ukeneye kurema ibihe, ukeneye kwiyumvamo ibihe. Astike dode lame aforas minia. Abantu benshi baretse gusenga, bashaka ngo bagira ababasengera. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana ikeneye n'iryo jwi ryawe. Yarakubwiye ngo ugende ukizo mbaraga zawe zingana. Ndagira ngo nkubwire ngo mu kazi ukora uzagira pansiyo. Ndagira ngo nkubwire ngo no mu buzima bwa buri munsi n'abapastori tugira pansiyo, ariko mu gusenga Imana ntigeze igiramo pansiyo. Yaravuze ngo umuntu wese agende uko imbaraga ze zingana. Imbaraga zawe uko zingana. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ikeneye kukubona mu mbaraga zawe. Ukavuga ngo mwami wanjye, nubwo ntari umunyembaraga cyane, ariko ngo ufitiye icyizere kuri Imana yakwegurira ihema. Ubanzure mu bwami bw'Imana iwawe, kugira ngo imigambi yose ya Satani Imana yitesha agaciro. Uwo munsi nzegura ihema. Nzegura ihema. Nzegura ihema. Ufite ihema ryaguye. Ufite ihema rifite ibibazo. Nyamara ufite ikibazo. Ufite ihema ryaguye. Ufite ihema abadayimoni bahiritse. Ufite ihema ritagifite agaciro. Ufite ihema urarifite. Ihema ryawe ririmo ibibazo. Nyamara naribonye. Iri hema ririmo ibibazo. Nyamara Imana iri kwivuga neza. Iri kuvuga ngo ugiye kwegura iryo hema. Ariko nizihe mbaraga ziratumira Imana mu rugo? Erega muri ujya wibuka ijambo rivuga ngo bavuga ko bazi Imana, ariko imirimo bakora ikabihakana. Ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa, ariko imitima yabo ikamba kure. Imana ishaka umutima wawe. Imana ifite gahunda yo kuko Imana nta kindi mwagura, nta kindi mugura shuti yanjye. Imana irashaka gusa ngo wowe umutima wawe ugandukira Imana, ugirira Imana umwanya, uha Imana igihe kutelance de ber fossile drome kansia. Uwo munsi nzegura ihema. Reka nkubwire, ihema ryawe Satani yararihiritse. Ihema ryawe ririho ikigeragezo, yararitsikamiye, ndetse ashaka no kugira ngo aryambure ubushobozi. Ariko icyo Imana ishaka dibazema sando ofa kebi ini witra. Icyo Imana ishaka ni ukwegura iryo hema, ni ukuryegura. Ijambo rya kabiri yavuze ngo nimara kuryegura, niumara kuntumira nkaza nkegura ihema, nzica n'ibyuho.
reka nkubwire ikintu gikomeye, ikintu nabonye abantu batari kwitaho. Abantu benshi bahamagaye Imana ngo yegure ihema, bahagarare bakorera ubukwe, ariko nukuri weguye ihema ry'ubukwe, Imana igukorera ubukwe, ariko yibagirwa kuziba icyuho cya dayimoni usenya ingo kugira ngo rurame. wi nibyo koko wahamagaye Imana ngo yegure ihema, yaraje iraryegura, ujya mu kazi uracuruza, uracuruza koko, ariko yibagirwa kubwira Imana ngo isibe icyuho cy'umurozi ukoroga ngo udacuruza ukunguka. Sotike forandi minima no si desire fobe. Ubwira Imana ngo nyegurire ihema, ujya gucuruza, ariko niwe abwira Imana, ntabwo wigeze uyibwira, ntabwo wayibwiye yuko ushaka n'inyungu, ahubwo Satani yaraje anyura mu cyuho, anyuramo yinjiriramo maze na banke kuyishyura birakunanira. Cyo ni icyuho. Reka nkubwire, hari igihe Imana yegura ihema, ariko icyuho kikagutesha umutwe, wahamagaye Imana uti ndashaka akazi, ihema rwose Imana yararyeguye ry'akazi, warakabonye, ariko intebe yawe ihora inyeganyezwa, ihora izungu, umuyaga uyihuha buri munsi, habura gato ngo uyihenure, habura gato ngo umuyaga uguhirike muri gereza, harabura gato. Ariko nakuhiye ngo tumira Imana, tumira ubwami bw'Imana, hamagara Imana ize, bwira Imana ngo nubwo ihema ryanjye rihari, ariko ibyuho ntago bimpaye amahoro, nta mutekano, ibyuho byanyambuye ubuzima. Desansofike zonema la laki etoke bi dorome de base shebo zanke enema. Dore nkuzaniye ubuhanuzi busoza umwaka, ndimo nkubwira ngo mu mpera z'umwaka nta muntu urangara, nta muntu ujokinga, ahubwo umuntu wese yomatana n'Imana. Sevi enome sikalalang dezone tandore ya bayite evaki sansonema. Imana iragushaka. Icyo cyuho utaramenya yuko gikomeye, nta n'uwakikwirukanira, nta nubwo kizasibama. Utaramenya ko dayimoni yaguteye, utaramenya aho unyura, utaramenya kurwana n'uwo muzimu, uracyafite akazi gakomeye. Ariko reka nkubwire, nibyo ihema ryaregutse, waranabyaye, ariko wasigaranye icyuho cy'ikibazo cy'iby'abadayimoni bakorera urubyaro rwawe. Iryo hema Imana niryegurane n'urubyaro, niryegurane n'ubuzima, niryegurane n'amateka. Posi dezova kitenoma, niryegure, ariko iryegurane n'ibihamya, niryegurane n'uburinzi, niryegurane n'ubuzima bwawe. Iryegura, ariko iryegurane n'ubuzima. Shantike fola toke paselelo soka tatitake. Ihema, nzegura ihema ryaguye. Ihema ryawe ryaraguye koko, ariko Imana iri kukubwira ngo iraje iryegure, ariko umenye ngo niryeguka, uze gushishoza uvuge ngo nubwo ryegutse harya nta cyuho kirimo. Ihema ryawe niko se mwene data, wewe dusangiye umuhamagaro, reka nkwibarize, ugiye kumbwira yuko se nta cyuho kirimo? None se ihema ryawe nubwo ryanditseho amazina, wabonye n'ibyangombwa byaryo, ariko si ntumbero n'ishyaka wari ufite, umuhamagaro n'umurongo wari wararihaye niwo ugihagazemo. Ntago wahuye n'ibyuho bigukoma mu nkokora ku rwego wabaye nka wa mwanditsi wavuze ngo ngambirira gukora ibyiza, ariko ibibi bikantanga imbere. Nturi kubona yuko ibyuho byatumye intumbero n'umugambi wari ufite bitagera ku ntego? Yewe mwene data dusangiye umuhamagaro, we umva uko Imana iri kumbwira ngo genzura ibyo byuho, uhamagara Imana izibisibe, kuko nitabisiba n'ubundi umuyaga warihiritse uri hafi aha urongera urihirike. Dobine stanso
Shone beriganto ride fora. Shalani miniante wodi gini widi yabai de continima. Dasi paema. Hirongera rihirime. Umva. Uzahora wegura. Uzahora wegura. Uzahora uhamagara. Uzahora urekirita. Uzahora umva. Ufite ikibazo gikomeye. Nutemera kwime. Nutarambika amavi hasi. Reka nkubwire. Iyo ikigo runaka kigiye gutanga akazi muri appel d'offre cyangwa se mu nyandiko ikira umwanya ku isoko dukoresha ikinyarwanda bagaragaza n'umuntu ukwiye gupiganirwa uwo mwanya impamyabumenyi akwiye kuba afite ibimuranga dokima akwiye kuba yujuje ibisabwa ibyo akwiye kuba afite barabivuga none ni gute ushaka ko Imana yegura ihema ariko ntugire ibintu yisaba ndagira ngo nkubwire ngo nushaka kwibwire ngo ryegura ariko ryegurane nibi naho ubundi umuyaga warihiritse bwa mbere urongera urihirike kubera ko ibyuho ikibazo ntabwo ari ihema ikibazo ntabwo ari Imana yegura ihema ikibazo ntabwo ari ahandi ikibazo ni ibyuho nari ndimo nkubwira ngo ibyuho ariko uzi ko hari igihe abantu bakubona mu modoka bakavuga ati koko ni ukuri Imana yamuhaye umugisha iryo ni ihema Imana yeguye ariko ukaba ufite icyuho cy'amahoro make mu rugo ugasanga nubwo ugendera mu modoka ariko nta mutekano cyo ni icyuho ni ukuri uzi kubona uri umukobwa mwiza ariko ukagira icyuho cy'ikibengero icyo se si icyuho gikomeye nakubwiye ngo uyibwire ngo niwe wegura ihema usibe n'ibyuho yo uzi kubona ufite inzu utagira icyo uyiriramo cyo ni icyuho gikomeye uzi kwiga ukagira diplome iryo ni ihema Imana yeguye mu muryango wawe no muri bene wanyu iryo ni ihema Imana yeguye ariko ukabura akazi mbega ikibazo uzi kuvuga indimi hafi na kure abantu bakuzi n'abatakuzi bakwemera kuzi kuvuga ururimi ariko utagira icyo urukoresha kubera ko ihema ryawe ryaguye cyangwa se wanaryeguye ariko hagasigaramo icyuho cyo kubura icyo ukora cyo ni icyuho gikomeye nakubwiye ngo nawe ufite icyo ukora ufite icyuho cyo kutamenya aho ibyawe bigenda kutamenya umudayimoni uguhombya haturuka kutamenya iyo nyatsi wayohereje kutamenya ibitero bigutera aho biva cyo ni icyuho Imana uyibwire yegura ihema ariko uzi kwambara neza ukajya mu muhanda ngo uri umusore mwiza ariko ukaba ufite icyuho mu mufuka ukaba ufite icyuho impande zose ukaba ufite icyuho Imana ikwegure ikuzamure ariko isibe n'icyuho kuko nitagisiba umuyaga wahiritse ihema rya mbere uragaruka uhirike n'irya kabiri kandi ndagira ngo nkubwire ngo mu mwanya wo gusenga mu mwanya wo kwinginga Imana ntuze kwihagararaho nakomeje mbwira abo dusangiye umuhamagaro ngo ni igihe cyiza cyo kubwira Imana ko ibyuho ari byo byagiye bituma wa murimo wongere uhitemo wongere uvugurura amabwiriza wongere unoze ibinozwa wongere usubire ku karago wongere uvugane n'Imana wongere uyisabe umurongo wongere naho ubundi icyo cyuho cyo kiri bugusiga ahandi reka nkubwire nakubwiye ngo Imana ishobora kwegura ihema ariko icyuho gisigayemo kikagutera ibibazo bikomeye yewe mbega ibyuho mbega ukuntu abantu bari kurwana n'ibyuho mbega ukuntu abantu bari kugenda bavuga ngo Imana yaradutabaye bakaririmba indirimbo ngo baratabawe ariko ibyuho bikabakubita hasi uzahora wikubita hasi buri munsi wabwe enome lasike forangini wide beri gori ya birima essence utaketa ukeneye Imana ngo izibe ibyo byuho kandi icyo cyuho ni ikiziba si Samson nasomye ijambo muri Yeremiya 31 haravuga ngo nzongera kukubaka wa mwari wa Isiraheli nawe uzaba wubakitse uzongera kugira ibyishimo uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe reka nkubwire umunezero warashize uzi kugenda mu muhanda abantu bakabona waragezeyo kandi ufite umubabaro n'agahinda inimba yenda kukwica ufite imigabo n'imigambi yo kwigirira nabi no kwiyambura ubuzima kubera imbaraga z'ibyuho naje kukubwira ngo mu ijuru hari Imana ishobora byose mu ijuru hari Imana isiba ibyuho hari Imana yegura ihema yarangiza igasiba n'ibyuho tumira Yesu azi wawe jone se kansonia
tumira Yesu azi wawe kandi nazi wawe. Icyambere arakubita hasi ni forode. Forode zose ufite ibintu byose winjije muri wowe bitari ngombwa, bitari bikwiriye, bitari bigenderewe, bidakwiriye, bidahimbaza Imana, bidesha Imana icyubahiro. Ngizo forode, ngizo izo Imana iri kukubwira ngo ni poza edekotika de anema haibekasi. Shyira ku ruhande. Reka nkubwire, izina ry'Imana ntiryongere gutukwa ku bwawe. Imana ntiyongere kugayika kubera wowe. Satani ntiyongere kukugira igikoresho, ntiyongere kwemera Satani. Reka nkubwire, waje mu bintu kumvira Imana biruta ibindi byose. Ko wemereye Imana ukabana nayo, ukemera kuza mu bintu byayo, ko n'ijambo ry'Imana waryumvishije, ubundi wahindutse ukabwira Imana ikazamura ihema ikarisana, ikasiba n'ibyuho, ukaba amahoro masa, ugashima Imana. Gira icyifuzo dusengane, gira icyifuzo twinginga Imana, ubwira Imana ngo nunaza wibuke ko mfite ibyuho. Reka nkubwire, ibyuho ufite ni byinshi ntabwo nabirondora. Wowe ndagira ngo winjire muri aya masengesho, winjire muri uyu mwanya, utekereze ibyuho biri muri wowe, utekereze ibyuho Satani yinjiriramo, utekereze ibyuho abadayimoni binjiramo, utekereze ibyuho ukugambanira anyuramo, utekereze ibyuho biri mu nzandiko wandikiwe, utekereze ibyuho biri mu bikugenza n'ibiguhiga. Uraza gusanga ihema ryawe naho ryakweguka, ibyuho byakongera bikabikubita hasi. Nene fofasibe kansone be ene wede bini weria. Imana irashaka ngo nokitasa iri wasaraki wisalaya wi atahod wesihenema fo abihizia. Imana irashaka iryo hema ryawe niryeguka oniketaka sabe etahadi. Wibuke ko ufite n'ibyuho, wibuke ko ufite ubukene. Salake devai zedoza kifa dezanema. Intambara zose dufite sizibyuho dufite z'abantu bari kugira gutya agahaguruka agakora ibyo abonye. Ibyo byuho bigatuma umuyaga w'abadayimoni ukubita umurimo w'Imana hasi, Satani akadufataho ijambo. Ariko reka nkubwire ngo Imana niyegurira iryo hema, uyibwire ngo siba n'ibyuho kandi birahari. Reka nkubwire, nge navuga bike ariko wowe ibyuho ufite muri wowe urabizi, kandi ibyo byuho nta kindi. Bibiliya yaravuze ngo icyo umwana w'Imana yerekaniwe ni ukugira ngo amareho imirimo yose ya Satani. Ndagira ngo nkubwire ngo rero hari ibintu ashaka kumaraho, hari ibintu ashaka kurangizaho. Wowe mwemerere gusa mukingurira umutima, gaturimbane dusenga. Kingura umutima wawe yinjiremo imemo. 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 Mwami Yesu Kristo, nagushimiye ko ugiye kwegura ihema ukica n'ibyuho byaryo. Nagushimiye ko ugiye kuramira abari hafi n'abari kure. Umuntu wese uzakurikira Mose TV azahembuke, azagubwe neza, azagwiza imbaraga, azabohoke, kandi ibyuho byari biri mu buzima bwe bizasenywe n'imbaraga z'ijuru. Mwuka w'Imana azakora imirimo n'ibitangaza. Urakoze Mwami wanjye Yesu, urakoze kutugiriye neza. Cyubahiro n'ikibi cyawe. Urakoze Mwami, nubane natwe, ubane n'ubugingo bwacu. Ibihe byiza be mu mitima yacu. Cyubahiro kibi cyawe none iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Nagiraga ngo sabe mwebwe mwese mudukurikiye ibi biganiro tuganira, ngewe niba nkikugejejeho nawe ngusabye kugira ngo twuzuzanye dufatikanye, nawe ubigeze ku bandi, ubisangiza abandi, kandi wibuke no gukora subscribe niba utarayikora, kugira ngo nidukomeza kujya tuganira ijambo ry'Imana nawe rigere kugeraho mbere, ujye ubona notification y'ibiganiro byacu. Ndagira ngo rero mbashimire kandi abakoze subscribe, abo tubana umunsi ku munsi, abatuba hafi, abaduha inama, abadushimira, abaduha ibitekerezo, abadusengera, mwese Imana ibamugisha. Inkunga zanyu zose, urwego rwazo rwose turazibashimiye, kandi Imana ibagirire neza. Murakoze cyane rero, ndabakunda cyane. Yari Reverend Pasteur Moise, ndabakunda. Yesu aduha umugisha. Shalom shalom.